turi mu karere ka Bugesera na ni mu muryango umwe twasuye, umuryango ufite amateka akomeye cyane mu mupira w'amaguru hano mu Rwanda, bishobora no kuba byabaye no ku isi yose, kubera ko turi mu rugo rwatanze abazamu batatu mpuzamahanga mu ikipe y'igihugu Amavubi. Turaza kuganira byinshi, ni umusaza w'inararibonye uko byanze bikunze, amaso yabonye byinshi, afite byinshi ari buze kuba dusangiza. Namwe mukurikiye televiziyo Rwanda mukamwibonera. Uzemerewe neza? Muraho Murakoze. ahubwo amakuru ni meza. Mwatangira mwibwira abateze amatwi n'abakurikiye televiziyo Rwanda. Nitwa Mpagaze David, ubundi akazina banyita Papa Murangwa. Abana Twabyaye bangahe? abana batandatu. Donc umwe yatwawe na Jenoside. Yambaye ikote. Eh, tu sais ça, c'est ça. Oui, ni chimne. Plutôt, plutôt ni la honte, ni la mouton, ni la muhererezi, ni bishyo. Comme nous murangwa n'arrive kuri se banura. Ni ni ari bucura. Ni ari bucura. We wenda wigeze ubona agerageza se mu gihe cye? Yarafite imyaka mike, yarafite imyaka icyenda gusa. Uyu munsi turaza gufata umwanya uhagije wo kuganira ku mupira w'amaguru, kubera ko navuga ngo iyi ni inzu ibitse byinshi mu mupira w'amaguru w'u Rwanda. Papa Murangwa yigeze akina umupira w'amaguru kugira ngo aze gutanga abakinnyi benshi, kuko hari navuga ngo impano ni uruhererekane ku babyeyi, abana bakagenereka. Papa Murangwa yakina umupira? Nakiniye ndi umwana muto, nakiniye ikintu bita itenisi. Sinzi ko mwebwe muyizi, banze mutarabona naho yayikina. Hanyuma ngeze mu ishuri nabwo ndakina, twari dufite ikipe y'ishuri y'ikigo. Ndije wasaga n'uyibereye kapiteni. Hanyuma naje no gukina nimenyereza, kuko nyuma mu mwaka muri 69 na 70 twigaga hariya i Kavumu. Icyo gihe bahitaga ngo ni kwa Dibwa. Twebwe twari muri hari centre de formation yari yahabaye, nitwe twayigiyemo. Twari abasore, rero udusore icyo gihe. Hanyuma tukajya tujya gukina i Nyanza, hariya kuri stade y'i Nyanza. Hanyuma tugakina no mu ikipe ya kabiri, yasa nk'hari ya kabiri ya Rayon Sports. Ku rwego rw'igihugu za shampiyona ntawe mwigeze mugera? Oya, mu rwego rw'igihugu ntaho nzwi. Ni ryari abana batangiye kubona, abana batangiye bo gusunika bashaka kwinjira mu mupira? Ubundi nyine kubera no gukunda umupira cyane cyane Rayon Sports, bakiri abana twabaye hano mu Bugesera, hari ikipe yitwaga Simba, hanyuma igeze aho bayita Bugesera Sports. Uko twajyaga mu myitozo, uko twajyaga gukina, nabo narabajyanaga, narabazanaga nkabashyira bakareba uko bakina. Nka cyane cyane tuvuge Murangwa, bo tugeze aho turimuka tugera i Rwamagana. Icyo gihe Rayon Sports yajyaga gukina Rwinkwavu, hari ekipe yitwa Standard. Ubwo noneho nkaba pakiza imodoka ndetse na nyina wabo, tukajya i Rwinkwavu kureba umupira. Navuga ko uyu ni umuryango w'Abareyo. Uko wari ubivuze, ubundi ni umuryango w'Abareyo. Bo niho bamenye umupira, niho bawurebeye, niho
ntayindi kipe mbese narizwi mu muryango wacu abantu bavuga Murangwa Eugene muna kavuga Ishimwe Claude n'Indore Arambe hari abandi bagize barenze bagakina umupira eh na Kayumba nakubwiye muri umuntu wa Murangwa yakinye umupira utuwe ko atagiye mu izamu ndetse namushiki wa buri ya Mimi nawe yakinnye cyane yakinnye volleyball mu muri kavese ejo bundi naganiraga na Murangwa ari kumbwira ati iramirwe kuganira na muze uzamumbarize ngo akire umwana Murangwa baramubwira ati Murangwa byo ni byo mwizamo gusa ntago mbyemera cyane mu kibuga gatukine ujye ugyagiza n'undi buryo yambwira ati uzamubarize muze wundi yashaka yagamije iki icyo nari ngamije nuko ubundi umuntu agerageza tara nyinshi ko tara imwe gusa ugize amahirwe waba ufite tara nyinshi guhana mwiza nkonyine ushobora kugira umukonkira ubundi ubundi nta mukinnyi mu by'ukuri burya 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 njye ntabwo mbyemera nta mukinnyi ugomba kuvuga ngo ngewe umwanya wanjye n'uyu ubundi mukinnyi yagombye gukina mu myanya yose donc aho yamwohereje hose akahakina kuba Murangwa yarabandikamwe ngo yarababanjirije abandi agasa nkaho ajya mu izamu byaba byaratumye ibyo byatumye ndana yishimwa akora cyane ajya mu izamu rambe ajya mu izamu birashoboka birashoboka kuko burya nkuko nakubwiye ngo Murangwa yagiye mu izamu yambaye ingofero ari mu izamu bitewe n'uko yabonye ngo Antoine Bell burya rero kwiga ni ukwigana navuga ko abahungu bose bagize amahirwe yo kugira gushyigikirwa n'ababyeyi ndibuka ko hari n'igihe Mukura Mukura ni Mukura icyo gihe yakinnye na Electric Ngirango yo muri Ethiopia ngo kuri aya makipe yatwaye ibikombe ubwo icyo gihe nabwo Claude niwe yari mu izamu naramujyanye twagiye kujya kubera ko nyine Claude ari muri ekipe urumva iyo hatajya kubamo Claude atajya kuba muri ekipe wenda genda naragiye ariko nyine ntiyanyemera ngo agende ariko kumva ko burya umubyeyi yashimishwa cyane no kumva kubona les exploits z'umwana we ngo kwibyara gutera umubyeyi ngo gutsisa barambere bari bagiye gukina niba ari muri Sweden niba ari muri mu Burayi bw'amajyaruguru niho bagiye gukina kuko icyo gihe barabatoranije icyo gihe Siza niwe wari Perezida wa federasiyo baza kuduhamagara ababyeyi ngo tujye gusinyira ko bagiye ibonye donc urumva nawe kubona umwana wawe abaye selekisiyone n'abandi bagasigara kamene wumva biteye ishema icyo cy'umupira no gufasha abantu umwe mu muhungu wawe ni Murangwa muri 94 yari kumwe na Lyon Sports batsindari hira ari mu nyuma y'ukwezi kumwe Jenoside iratangira twagiye twumva amakuru y'uburyo umupira amufashije kurokoka mu gihe cya Jenoside urase by'uko ngo Murangwa yanze gusuhuza umukuru w'igihugu ngo yabakire ku irebero wenda mwe mwari ababyeyi mubyumva Murangwa mwaramaje ntiyabikoze ntabyo twigeze twumva na rimwe uretse ko icyo gihe ahubwo abantu bavugaga ko ngo Habyarimana ngo yabaroze ngo yabahaye ngo niba ari intoryi niba ari ikisinzi ibintu ariko ngo bari bagize ariko ibyo byo kuvuga ngo yanze kumukorera mu ntoki byaje nyuma mu gihe cya Jenoside donc bavuga mu birego bitatu bamuregaga ko ngo bwa mbere ni umututsi ubwa kabiri
yanze ku gukora mu ntoki bigeze amariga gutsindisha rero oya oya hano ubwo yigeze anayitsindisha ahubwo igihe cyose yabaye muye gusukura wenda kutatsinzwe ariko akenshi akenshi babaga batsinze kuko yari afite nini bari bafite n'ikipe ikomeye icyo gihe kuyitsinda kireka kuyitsindisha nyine wenda gahato cyangwa amategeko kaza nka Kiyovu ikaza yitwaje Muvuma igatsinda cyangwa Panthers ikaza yitwaje Sekarije na Rwagafirita bakazwa barebwa arumitire arumitire agasifuriye ibidakwiye papa Murangwa niki wenda banyakwigendera bombi reka mbere kuri ishimwe cyane cyane mu mupira w'amaguru niki bugera kuri ishimwe ku buryo nk'ubu ngubu uyu muntu akuganirije kuri ishimwe niki kitakiza mu mutwe byihuse avuga ngo iki se ngo ni byinshi namwibukiraho ariko nibuka ni ikintu navuga ngo kitari cyiza cyamubayeho toko bagiye gukinira ekipe nasiyonale bajya gukina muri Cameroon ari buri mu izamu bamuca ukuboko avunika igufwa ry'ukuboko baraza baravuga ngo bazamwivurira barigenda bamuvurira hariya seyashka igufwa ryanga akaboko kanga kurambuka kandi ryashoboraga guterana icyo gihe nabwo ni toko ni sinzi Ferwafa ndibuka ko hari abanyamakuru banditse sinzi ikinyamakuru banditsemo bandikaho ngo Ferwafa ngo yabuze igihumbi cyo kuvuza Claude ntibavuga igihumbi ngo basobanure niba ari amafaranga y'amanyarwanda niba ariki ariko abantu bavuga bati koko habuze ntabwo ubundi cyari igihumbi cy'amadolari witwa Mukimbiri uramubona ndamuzi ntabwo yari akiri muri Afurika du Sud yari yaravuganye na Murangwa ntaravuga ati bazashake amadolari 200,000 hanyuma Claude aze hano tuzamuvura akire kandi yongere akina umupira kugeza ubwo Claude yavuze ati bo igihumbi ndishakira igihumbi namwe muntu ikindi baza kumubwira ko ngo amafaranga ngo ntayo ngo bazamuvura bongera kongera kumusubiramo birananirana ubu noneho bagezeho bamujyana Faisal barongera barakubitagura baragira kuko Claude ari ku mupira atyo kandi yaragishoboye yarashoboye kuko yari afite imyaka ingahe yarageze mu myaka nka 23-24 urumva mwavuga ko ibyo yakundaga yabivuyemo hakiri kare kweri umvuna rwose urirambere ni icyenda navuga ngo wibuka urambere irambere nawe nuko ariko ahari wenda we ikosa ntiryabaye irya Ferwafa kuko narambere icyakora ariko babivuze nabo bakererewe asa n'umurenge bo bavuga bashaka raporo medikale iyaba ari bo bayisabaga iba yarabonetse vuba ntabwo bivuga ko wenda atari gupfa
ariko nibura bikaba byakozwe hakiri kare abantu bagasigira ntacyo bishinje ni ntacyo bishinje ariko raporo medicale baje kuyitanga ahubwo ngira ngo na muganga wo kuyitanga ndamukurikirana ndamuba rwose ubwo aravuze ngo agiye muri weekend agenda ari jeudi bo aravuga ngo hari umuganga umusigariyeho ngo w'umuvietnamiye ngira ngo ngo azabikora kandi ubwo ni muri weekend murarembye uwo muganga nawe namutelefona ngo telefone ye nticemo okay baraza bayikoze nyuma yamaze gupfa umupira ufitemo byinshi byiza ufitemo n'ibi navuga ngo n'ibindi byo wibukamo inda bimwe bitari na byiza ubuse muze arashyabona akora akajya kuri stade bosi nyinshi ushobora kuko byagezeho mu 2007 madame yararwara cyane tujya mu bitaramaramo nk'amezi hafi atanu hariya seshka arapfa hanyuma asa kwa kunini kinyarwanda avuga ngo umuntu kera ngo umuntu yari itsamuraga bo arakira ariko akira gusoma buriya ntabwo asha gusoma byarahanaguritse amazina yongeye kugenda ashakisha n'ubu nta mazina y'abana yirwa yarubwo agira atya kumva arivuze ariko ishusho y'abarabizi nawe ubu akubonye ubutahe avuga ati narakubonye ariko kugira ngo azavuge ati ni wa wundi tsiri muri icyo gihe bituma twimuka tujya za Kimironko tugeze Kimironko rimwe hari byashoboka ko nsimbuka nkaba najya kureba ubwo umupira mace zarimutse sitade nasiyonali barayifunga ibintu bibera i Nyamirambo nsanga i Nyamirambo ni kure kandi gusiga mu rwayi nk'uko ukagenda tuza kwimuka tuva Kimironko tugaruka mu Nyakabanda tuhageze maje zose barazimura bazijyana basijyana i Remera Mia Murangwa football mufite urwibutso runini oya ni ubundi navuga ngo iyo iri mu maraso football rwose niyo passion yacu yanjye uri umufana w'ikipe muri Premier League Manchester United hari icyizere ubona se ubu ngubu izatanga umwaka utaha dore n'uriya ni umufana wa Man ngomba oya umwaka utaha si ibyo twitayeho ubuse izindi ko zavuye zari ziri nazo zikaba ziri kuri top ubwo ntabwo mwacitse intege oya ucitse intege wakwiyandukuza ugasinzira kandi ntawaguhana buriya ni krize sportive ishobora kubaho ariko ubundi kandi ntabwo ari twebwe twenyine umukinnyi hari ugira ukunda se nk'i Burayi kuko usanga abantu bapfa Messi na Cristiano nayo iyo ntambaro ibamo njyewe ndakunda bose ariko icyo nkunda Messi cyane Cristiano hari icyo nanga cye mvuze iyo atsinze igitego Cristiano nibona ashaka nko kwirata ku bandi bose basigaye mu kugiserebura tukora cyakora yizeye ko kujya abantu bose akabara nta ni bo aho nka Messi iyo atsinze igitego usanga tukora wi aracyishimira kwa kundi ariko ku buryo utabona ko mbese yumva ko hari n'abandi bamufashije ngira ngo atari igitsinzi wenyine
Muzereka tubashimire cyane kwa mwadoye umwanya mukatwakira mu rugo ndetse n'umukecuru mukatwakira mukatuganiza ku mateka ari muri mwe n'imwe n'ibihe biba bigoye kubyibuka uniza ko n'ubutanzi twivuza kugana n'umwe muzado akariho. Bantu kuri twebwe hangaha ni wanyu muzaze mwisanga dizera ku tantanuza ntsin ntanuzaza kongera kubayobora mugende mwahabonye hasigaye ntabwo nzagira kuza kubategereza ku muhanda murakoze cyane kandi namwe murakoze cyane hanyuma tubifurije imirimo myiza murakoze cyane.